Nyakugira ubutangwa, Nyagasani akomeze kubana namwe mwe abadukurikira kuri Rugigana Kiyonga Official. Intare n'imbeba. Intare yarihoreye yiryamira mu ndiri yayo, imbeba ziraza zigumya kuyikina iruhande. Imwe muri zo yurira ibuye ryari hejuru y'intare, irahanuka hejuru yitura hasi ikangura intare. Intare ikangutse ifata akaguru k'imbeba. Imbeba yumvise ko intare iyifashe irayibwira iti: "Ndagusaba imbabazi." Kaze imbeba, urwara rw'intare rwonyine ruruta akaguru k'imbeba. "Singukanguye mbishaka, ni ibyago nigiriye. Mbese ubundi agatumbi kanjye kakumarira iki?" Byo koko, "ndekura nzagushimira iyo neza ungiriye." Intare irayirekura iragenda, isigara iseka iti: "Ndifuza kubonaho imbeba ishimira intare." Ariko n'ubundi byaba bisekeje umuntu atarabibona, umuntu atarabibona n'ubundi byaba bisekeje. Hashize iminsi mike, imbeba ijya mu ishyamba gushakayo ibyo irya, yumva umutontomo w'intare. Ya mbeba iribwira iti: "Ngiye kureba icyo kintu, ahari kiri mu makuba." Intare iratontoma aho kahunze kwirukanka, agiye kureba. Imbeba ijya kureba aho yumvise icyo kintu gitakira. Ihageze isanga ari ya ntare yayigiriye neza yaguye mu mutego. Imbeba ngo iyikubite amaso, irayibwira iti: "Hinga nze mugenzi wanjye ngerageze kugukiza." Imbeba ibwira intare ngo mugenzi wanjye. Imbeba icagagura imigozi yari yafashe intare mu maboko no mu ijosi. Nuko intare nayo ibona ubuca ya migozi yari yayifashe amaguru, ibona intege, noneho zishwanyaguza wa mutego ku neza y'imbeba kandi ariyo ntoya. Gira so yiturwa indi. Inuma y'i Burundi yatumye ku y'i Rwanda ngo huguha. Ariko nibyo da, baciye umugani mu Kinyarwanda kandi nanone ngo ubugabo si ubutumbi. Kugira neza ntibisaba ngo ube ufite ibya mirenge. Kugira neza cyangwa se gufasha ntabwo bisaba kugira ngo ube ufite ibintu by'ikirenga. Uko waba umeze kose hari uwo ushobora gufasha muri ubu buzima turimo, kuko ubuzima turimo ni nka piramide. Buri muntu wese afite uwo aruta muri iyi si. Uba ufite rero umuntu urusha ikintu icyo ari cyo cyose ushobora gufasha. Niyo mpamvu bavuga bati: "Ubugabo si ubutumbi, gira so yiturwa indi." Ibintu nk'ibyo byinshi cyane. Mugire amahoro mwese, Imana ijye ikomeza kubagenda imbere mwe mukurikira Rugigana Kiyonga Official. Amahoro, amahoro.